Ndagushimiye wowe muntu ufunguye iyi videwo yacu, mbashije kugushimira cyane. Uyu munsi rero, nk'uko mubizi, nk'uko mubimenyereye, uyu munsi twabateguriye top 10 y'abakomediye bakunzwe bafite hit hano mu Rwanda, ubona ko babirimo neza kabisa kabisa. Reka dukubite tubangura rero. Ku mwanya wa 10 turahasanga umukomediye witwa Merisi. Merisi tumuzi muri Gen-Z Comedy cyane rwose, adusetsa. Ni umukomediye umeze neza cyane, ubona ko afite icyerekezo, ubona ko ibintu akora bimeze neza kandi ari ibintu bifite gahunda cyane rwose. Buriya iyo Merisi ari gukina cyangwa ibintu byari kwikora, ubona ko ari ibintu bimeze neza cyane. Reka twihute rero, reka tugere ku mwanya wa 9. Ku mwanya wa 9 turasanga umukomediye witwa Shema Patino. Shema Patino rero ni umuntu twavuga ko ni umuntu wabashije gukina komedi nyinshi kandi nziza zigiye zitandukanye muri uru Rwanda. Murabizi namwe, si ibyo nihimbira, kuko murabizi, ni ibintu biba bigaragara. Ibintu akina ni ibintu biba bimeze neza, namwe murabyibonera. Reka tujye ku mwanya wa 8 rero. Ku mwanya wa 8 turasanga umukomediye witwa Kibonke. Kibonke ni umukomediye nawe ubirimo neza cyane cyane, tuzi nko muri filime ya Seburikoko. Kibonke rero muba style aba yibereyeho, ingendo ye, nawe ni umukomediye ufite agashya ke akoresha mu bintu bye iyo ari gukina komedi ziwe. Reka tunyaruke rero, twikubite ku mwanya ukurikiyeho, umwanya wa 7. Ku mwanya wa 7 turahasanga umukomediye wabiciye nawe bigacika witwa Bamenya. Bamenya nawe rwose murabizi neza cyane ukuntu yariye hit ikomeye cyane, kandi na n'ubu akaba akibirimo ameze neza cyane. Muramuzi rero, ewana Bamenya ukuntu nawe ibintu bye abikora neza cyane kandi yiturije. Ni umujene nawe ufite icyerekezo mu bintu akora. Reka tugende tugere ku mwanya ukurikiyeho, umwanya wa 6. Turasanga Niyo Nshuti Yannick, tuzi nka Killaman, ukunze kugaragara ari umuntu uri serious cyane mu bintu bya gisirikari, kandi akanagaragara ari umuntu uri romantique mu bintu by'urukundo. Killaman rero nawe ni umuntu uri kubica bigacika muri uru Rwanda, ni umuntu nawe ukora ibintu bye neza cyane. Reka tunyarukire ku mwanya wa 5, turahasanga uwiswe Japhet. Japhet ni umunyarwenya, umukomediye urenze nawe uri kudutamo cyane. Ewana, urabona ko ibintu nawe akora ari ibintu biba bimeze neza cyane. Ewana, urabona ko aba nawe ameze neza. Ushaka guseka rero, ewana, aha hantu aba bose baguteraniyeho, ndakeka imbavu zawe watazaturitse. Reka twimanukire rero tujye ku mwanya wa 4. Ku mwanya wa 4 turahasanga umugabo witwa Bijiyobija. Ni umugabo w'umujene, umugabo w'umusirimu rwose, ukunze gukina yigize umusaza, ukabona ko ari taraye kabisa kabisa. Ni ibintu bimeze neza cyane cyane, ubona ko nawe abirimo neza mu ikote ryashaje, mu ikote rishaje, abona ko nawe ari umuntu ewana ubirimo neza kweri kweri. Reka tujye ku mwanya wa 3. Umwanya wa 3 turasanga uwitwa Mitsu, kugira ngo tsu Mitsutsu nawe abirimo neza cyane cyane. Ni umukomedi ukunze kugaragara mu ikote n'akagofero n'inkoni. Ewana, ukabona ko ari umuntu nawe ubirimo neza, uri kubica bigacika, uri kuhatwika kashumi kahagaye. Mitsutsu rero nawe murabibona ukuntu aba ahari yimereye neza cyane rwose, sinababwira, namwe ni ibintu bamwibonera. Kandi hagize namwe igihinduka, mujye mutubwira muri comment, nta kibazo, biremewe. Reka tujye ku mwanya wa 2. Ku mwanya wa 2 turasanga umukomediye witwa Nyakso. Nyaxo nawe twamubashije kumushyira ku mwanya wa kabiri. Rero ni ukujya mukora subscribe, mugakora na share kuri iyi YouTube channel yacu. Murabona ko tuba twabazaniye ibintu bimeze neza cyane. Nyaxo rero namwe murabyibonera, ni umukomediye nawe uri kubikora cyane, uretse ko atari iby'ubu, yahereye kera. Ku mwanya wa mbere mbaza ngo ninde? Umwanya wa mbere rero turahasanga umusore ugaragara mu ikote n'ingofero n'amarinete witwa Nsabimana Eric. Nsabi ni umukomediye, mana yanjye, kabisa kabisa. Ni umukomedi uri kubica bigacika, kandi si impano yo gukina komedi afite gusa, ndetse ko yibitseho n'indi mpano. Yiturije ibintu bye bucece bucece, yiturije, afite impano nziza yo kuririmba. Ni umukomediye urenze uri kubikora neza cyane. Nsabi rero murabibona namwe, mwihera ijisho. Nsabimana Eric yaje ku mwanya wa mbere, ni umukomediye urenze. Ndagira ngo nkubwire mujye mukora subscribe, ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao, murakoze cyane.